Chérie, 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 chérie. Ubu se nanjye ndi chérie ra? Ba chérie bariyo bari. Uba uvumbutse ahantu hose, njye nkabyuka nzi ngo umugore ari mu biro. Mba nshaka ukomere, ukomere mu mutima, ujye ureka guhorana amarira adashira, amarira adashira. Erega ndize ndaruhuka, si ubundi reka nkubaze. Utangiye kurambirwa ko nkuririra? Nikoreye ibirayi mvuye za Musanze, ibi mboga aho dore bimaze no kuntera uruhara. Mama, koko uyu mugabo muravuga nkirene, mbabara nkirene koko mama. Mwereke sha, mwereke njyewe, mwereke, mwereke, mwereke sha, mwereke sha, Umva, mwereke sha, urwanjye. Sha, reka nkunige sha, reka. Halo? Yego afande. Rero amakuru yose ndimo kugenda nsa nkaho nyamenya, rwose ari ejo cyangwa ari ejo bundi nzaba naguhaye igisubizo. Hari umuntu nyine urimo kubimfashamo, hari umuntu urimo kubimfashamo, ariko byange bikunde kubera nyine mwizeye azampa amakuru meza, nzakubwira. Ari ejo cyangwa ari ejo bundi nzaba naguhaye igisubizo rwose. Ndiyo afande. Sawa mesi. Halo? Yego mukecuru. Sasa rero hari humura, ukomeze kwihangana. Ndimo ndagenda menya amakuru. Ndimo ndagenda menya amakuru y'umuntu ugukora ibyo ngibyo byose. Kandi mukecuru humura, nzaguhorera pe. Mu minsi mike ndaba nabishyize ahagaragara byose. Sawa mukecuru, ukomeze kwihangana. Halo boss. Rero ukuntu gahunda zimeze, amakuru yose ndimo kugenda nyakusanya nyamenya. Ye, hari ahantu nyene nagiye gukora karaka nyene, hari umuntu yanyemereye kuba yamfasha kujya ampa amakuru nyene. Byose namara kumpa amakuru meza nzahita nkumenyesha, nta kibazo. Yego boss, urakoze cyane kandi. Sawa. Apfire. Reba ukuntu kingana, ubundi wari wabuze ubwenge. Ikigega. Uriya mugore. Genda muri sa. Mureke. None mu kiragona sha. Mureke wisangire umwana muto. Kiragona sha, nubwo njya muri ikamyo. Ibaze kuri ako Iyo gasinziriye. twiraranye, mbyuka mfite fraîcheur, nagera ku kazi, mbega akazi nkora neza we. Uzana gaze ryari wowe? Aho reka ngire vuba, ndahita nihuta, sigare se ni iminota mikeya. Ese ubu gaze ntizahenze ubundi? Iyi ngiyi y'ibiro 12 rero iri kugura hagati ya 18 na 19, hafi aho ngaho. Simbizi neza, ningera ndaguhamagara nkubwire ukuntu ibiciro bihagaze. 19? Iyi niko nyiheruka ejo, hari umuntu nanayigura nsanga nta mafaranga igura. Ah, bakuzanira icyayi? Yego, nta kibazo, nibakinzanira. Claudine! Ese ubu mabuja bose ko ntacyo mubona muri iyi minsi, se yagiye? Claudine, banza umusukire icyayi. Bose se ugira ngo sinamubuze? Ataha igihe ashakiye, cyo kurara arataha da. Amase igihe atahi ashakiye se, ku buryo atahana nijoro cyabure yagiye ku kazi, ku buryo ntanamubona, kandi nirirwa hano ahangaha kumukwiriga. Mwese ko ari we nyir'urugo. Ariko uzi ukuntu ejo bundi nanyuze ahangaha ku muhanda, mbona umukecuru yaguye hasi, yabuze n'uwumwegura, akaba ari umwegura. Reka da. Ndabona ari agahinda gakomeye cyane. Arampamagaye, ubanze nita Claude musukire, ndagira nakujya kuzana gaze, sibyo? Yego mabuja, reka ngire nihute. Humura, humura, stress ndazikumara. Rwose ndashaka kugira ngo, urumva, muri weekend tugomba kugenda tukajya ku mazi, urumva, mfite stress ariko Humura, stress humura. Umereye nabi pe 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 pe. Humura, ndazikumara, ntugire ubwoba. Mu nzu buriya Nta hari n'ubwo hashyuhiye. wongera guhura nazo. Mu nzu hari Habe na gato. hashyuhiye. Ntibajya no kukubaza. None se stress wagize n'iziki? Nciramo muri make numve. Erega sha, buriya ntugire ngo so nubwo ntahari uragira ngo haranyoroheye, gerantura ibibazo, minerval z'abana, ngo barwaye, abana ntanabyaye kuko. Narabikubwiye ngo uriya Abana mugore ntanabyaye. mureke. None uzi ikintu cyaje mu kindi, ngo za mazu gusa, ngo nijye gukodesha hanze. Ngiye kugira ngo mukodeshe, nzahita nkodesha noneho eba nzahita nkodesha villa, tujye tuyijyamo njye nawe. Wowe mureke burundu, mureke burundu, twijyanire, nta hantu uzongera guhura Reka na nkwereke stress. ikintu cyiza: twe tujye ku mazi, tuzabiganireho byimbitse, tubitegure neza, turebe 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 inzira twabinyuzamo. Uzi iyo mpanga navugaga? Uzi yuko ivuga yuko hari murumuna we ari wowe ushobora kuba kugira umuha imiti kugira ngo abashe kuba yamera uko nguko? Yego. Niwe umuroga se ubwo? Arabikeka ko ari we umuroga. Ndakira. Nawe ufise kishi ni byeri se? Oya, ni icyayi gisanzwe. Ubundi nta mugabo unywa icyayi cyinshi nk'iki ngiki. None se we kuko mama siko yangiritse se, abavandimwe nabo bararogana? Byicecekere, bararogana gusa. Mbese se bafite ibyo bapfa? Hari ababa bapfa amazu cyangwa amasambu, ntawamenya, ntawakwivanga mu by'abavandimwe. Sigeze kure, yaranze ko abavandimwe barogana gutyo. Aba ari hatari, nta kundi nyine. Nzagufata neza. Umva, nakubona azumirwa iyi sura Ariko yawe. uzi ko nari nibagiwe, uzi ko nari nibagiwe. Mwihorere. Reka twikubite n'agapica ba, twikubite n'agapica, urumva? Ahubwo uze no kukamwereka. Umva, bandagete mushyira ku status, twikubite agapica ma ndijuju. Uruhara ntabwo rujya mura. Oya, ntacyo bitwaye. Twikubite agapica ma. Wow! Wa ureba se ko ubonye ibyishimo, ariko hariya nta kwishima ugira iyo uri hariya. Wakwishima Nta ute se? guseka. Sha, wakwishima ute? Ariko reba iyo turi kumwe uba wasetse, wanezerewe, Buriya wishimye. rero niyo mpamvu. Ibi byishimo rero Buriya niyo mpamvu. nibyo nshaka kuzajya uhorana buri munsi. Buriya niyo buri mpamvu munsi. Buri gihe nkihura nkiyizira iwanjye ngahita ngutumaho ukaza. Mureke. Buriya ngutumaho kugira ngo uze niruhukire kabisa. Oya, uzamureke Reba da. burundu. Ye, twasetse ba, reba, yewe yewe yewe! Tugomba kunezerwa. Wallahi. None se ufashe uwuhe mwanzuro? Uramureka burundu wizire? Tuzabigana ku mazi, byihorera ibyo. Reka twere kwitera umwanya. Tuzajyayo ryari se? Nyine turagenda muri weekend. Yego. Turagenda muri weekend, kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane. Natwe nzaba mfite akakonje k'icyumweru, ubundi tuzamarayo ibyumweru nibuze 2, kubera ko ningerayo nzoheza rapport médical ku kazi, mbabwire ko ndwaye ikindi cyumweru nacyo tukimareyo. Yego. Tuzaza ibintu twarabinogeje niba ariko ahangaha reba abantu dukodesha, reba. Oya, humura, tuzashaka Nyine ahantu tuzajya ahantu heza. inzu yanjye njyenyine. Tuzashaka ahantu heza ha twembi twenyine. Nese zamara niforume igenda. Oya, Ariko humura. nuko n'ubu kugira ngo nicare hanze, nacunze bose bagiye, ariko ntabwo hari umuntu uri kwigisha. Mana ya, nzakodesha villa. Ubundi umukobwa ntagomba kuba muri villa. Yego, ngomba kuba ahantu Muri villa heza hano hasobanutse. ukajya uzana ivatiri yawe, Kuko nanjye ugaparika. ndasobanutse. Ukajya uzana ivatiri yawe ugaparika. Niko Ugaparika. bimeze, niko bimeze. Ugaparika. Rwose njyewe hano hantu harananiye pe. Hakunaniye iki se kandi? Sha, nshakira akazi pe. Ese wananiranye n'uyu mama wangaha se, kandi mbona ari umwana mwiza ashobora kuba yitonda? Nyine umumama nta kibazo, ariko ibibazo aba afite sha ni byinshi cyane, ntabwo twabigumamo namureba njyewe. Ubwo ukaba ushaka akandi kazi se? Yego. Ubwo noneho reka rero nkwereke ukuntu tubigenza. Wowe haguruka uhaguma ukomeze ukore, njyewe buri uzaza umbwira amakuru uko bimeze, yewe buri kwezi nzaza nguha 5000. 5000? Cyane. Kugira ngo se? Wowe bikora nk'uko mbikubwiye gusa. Wewe uzaza umpa amakuru ukuntu bimeze, ubundi Nese nguhe kubera icyo kandi ushaka 5000. amakuru? Wewe gusa wumve yuko nkeneye amakuru, uzaza umbwira uko bimeze. Si ushaka amafaranga se? Nyine ndayashaka. Wowe rero komeza ukore, ubundi njyewe ukwezi gushize uzaza umbwira ati bya bitanu wanyemereye. Okay. Reka mbe nihanganye nyine, ariko nyine nawe nyine ukomeze unshakire, nimba nabyanze nyine ubwo nzakubwira. Nta kibazo, telefone ntikibereyeho, uzaza umpamagara, ndagusigira nimero yanjye ya telefone. Njyewe ntabwo ndi butahe. Ntabwo uri butahe? Kubera iki? Cya kigabo cya mama kinkubita inkoni, niyo ngiye ku ishuri kimenaho amazi. Mama wawe akabivugaho iki? Ntacyo, bagira ngo haramuroza. Ye baba Yesu mwana! Agukubita inkonji, waba ugiye ku ishuri utangiye kwikarabira akagusukaho amazi. Mu nshamake. Noneho rero genda umbwirire mama wawe ko mushaka. Ugiye kubanza gusubira mu nzu se? Nyine ngiye gusubira mu nzu ngaruke. Ugaruke? Oya, uhita ugenda si ngombwa. We yego, ko niko ye seko ndeba wicaye ahangaha, niko ngewe uzi ikinzanye se? Ubu ngenda tunguwe, umwuzukuru wawe araje ageze hano ku muryango mbona asubiye inyuma, sinjye yaraje aje kureba cyangwa se ni bya bindi ushaka kunca ku muryango. Uzi ko umwana mubonye ntamvugishe kandi namurebaga agahita asubira inyuma? Mwana wa mama, ntabwo ari ukuguca ku muryango. Umwuzukuru wanjye ambwiye ibintu bimena umutima. Umutumye nyina ngo aze hano tubiganireho. Umutumye nyina? Ariko nawe byangiye bijya binyobera, cyangwa ibyo ngibyo nibwo buryo ukoresha ushaka kunsha ku muryango wawe? Wowe umwana wanjye simubonye, umukwe wanjye simubonye, none se ubwo urumva nagenda anezerewe? None se mama, mujya kuza mwe mwabanje kubibateguza mwababwiye? Umwana wanjye nagize akantu ku mutima, nsanga niyo namutumaho hari ukuntu wenda atanyitegura ngo nze kuza. Umwana wanjye asigaye yarahindutse, ubu mufite ntamufite. Nigeze kumutumaho ngo aze mu rugo, ndamubura ntiyaza. Urumva ndategereza ndaheba. Umwana wanjye hari ubwo nigeze gukubitana nawe turahura. Umwana wanjye ngize ngo ndaseka ngo mwereke inyinya, ati bumva umunwa. Urumva? Yego. Mwana wa ubu uri karara wanjye cyangwa nturiwe? Mbese mu nshamake kuri we ntabwo ari kumwe nanjye, sibyo ko kuri jyewe ndi kumwe nawe. Mu nshamake simbizi mwana wanjye. Bimeze bite? Mbwira muri make, wowe uba hano kwa musaza wawe. Mama reka nkubwire, hano ntago ari ukuvuga ngo ni bibi cyangwa se iki, ariko ntago umwana we yorohewe pe. Ntago umwana yorohewe pe. Ntabwo ari ukubiremeza wa muvandimwe we. Ubwo duheruka ndakubwiye ko naje ari we nje kureba, ariko ubundi ikindi nashaka ndakubaza, ubu uwakubaza ubundi ibintu by'iwacu, imitungo y'iwacu biti nta ruhare ngiye ngomba kurugiraho, ko numva unzanira ibintu by'ubutiku by'ibintu urimo kumbeshyira, cyangwa urashaka kunzibirira amayira ngo ntabona aho nzinjirira ashaka? Sinzi wenda nimba nabikubwiye, ariko ngiye kugusaba akantu, sibyo? Kandi unsubize uri honest. Wabyemera tugatangira umushinga wo kubana? Kano kanya se? Aka kanya. Mwana yanjye, ni ukutereta. Kubera iki? Sinzi ko ubundi abandi batereta gahoro gahoro bikazagenda biza. Noneho wise umbwira ngo umushinga we ni iki? Ubundi uba ugomba kubanza ukabijyana gahoro, ku buryo nyine ubanza ukanabimwinjizamo. Erega ntabwo haza n'iki n'iki, ugomba kubanza kunanita. Ntabwo nagumiwe ku buryo nahita mbyemera. Ugomba kubanza ukabinyinjizamo nyine nkabyiyumvamo, nibwo waza ukahita umbwira ati wakwemera umushinga wo kubana, nibwo nanjye rega nabyemera. Umbwira umushinga wo kubana, ntabwo nagumiwe. Okay, nyine ibyo ndabyumva ko utagumiwe, ariko se ngabareba, sibyo? Tumaranye hafi umwaka wose, ubu ni iki nyine utaramenya basi ngo ntikubwe cyangwa nkikwereke? Gusa umwaka ntabwo uhagije. Ese ubundi kuri kwirukanka, uri kwirukanswa n'ibiki? Mama wari kugushyiraho igitutu ngo ushake umugore, ashaka umukazana? Nye icya mbere, sibyo, ndagukunda, nawe urabizi. So nashaka yuko nyine biba official, ukaza nkakugira mama w'abana banjye, ukambyarira. Aho kugira ngo nanone mvuge ngo simbishaka ko ndagukunda, basi reka mbitekerezeho, nzakubwira. Ese urafata umwanya ungahe, ungana ute wo kubitekereza? Basi ni iminsi 2, basi umunsi wa gatatu uzaza. Iminsi 2? Okay, ubwo ni mu minsi 2 uzaba umbwiye. Reba ndananiwe, reba ahantu hose uzamutse, ubuse wowe waba utananirwa ni nka hehe? Hako escalier zitarenze 4 ahangaha. Restaurant. Ubu unanirwa n'iki? Urabizi mba Wagiye nagiye nanagufasha ukuboko, ngenda nkuzamura escalier, ibyo byose nagendaga nkugabanyiriza umunaniro. Ugira gutyo ukuramo inkweto ngo wambare inkweto ngo zidafite talon, ngo icyo ibiki. Bitwaye mba ninaniwe. Ibyo byose. N'umugongo ubu nyiyiciye, urabizi ndi kwa musaza wanjye narakoraga, urabizi ni njye mukobwa wari uhari, uri kubyumva, aragomba gukora, kandi mba nifitiye umugongo utamereye neza. Ikindi kandi nifitiye n'isesemi ingezaho. Isesemi iki? Iyo ubu wariye amafunguro adateguye neza se? Eh? Ikibazo ni ikihe nyine? Nicyo nyine wabona. Ariko sha, ubundi mu minsi ingahe tumaranye, 2, niba 2, 3 gutyo, ngo isesemi, ngo iki, ubwo si ibyo bintu birashoboka ko iyo nyizi ku bantu basamye? None iminsi ingahe, 2, 3 cyangwa? Ariko ubundi nanjye nagatangaye. Wagatangaye iki? Eh? Wagatangaye iki? Ubu se nyobeye ko wateretaga wa muntu dukorana ngo mubane? Uvuze? Ah, oya. Ah, Umva ariko. twumva twubahane, ndekura. Kari agaciyemo, kari agaciyemo. Uvuze Reka gute? tugende, reka tugende, kari agaciyemo, yewe, kari agaciyemo, wibikomeza ga twigendere. Ubagira ngo rero. Oya, twigendere, kari agaciyemo. Mbabarira, umpe amahoro. Kari agaciyemo. Urabazi. Kari agaciyemo. Mbabarira. Ibibazo byanjye ni uko nyine byifashe, ni ukuri umugabo azanyica pe. Ubundi se uracyasenga? Waba uri mu bibazo nk'ibyanjye ukajya gusenga? Wajya ureka imiteto. Gusa ahubwo uri muri ibyo ntusenge, wakora iki? Nimusenge mwebwe, Imana yasubije, ngewe byancanze. Imana, nushaka usubira usenga. Ntuzi cyagiye dusenga ngo Imana izaduhe umwana, Imana itaramumpaye. Ahubwo mahereza dije mama mpucyuri ko mpucyuri be, ariko shyemo kajyane niko gakiri. Ni ibisubizo by'Imana rero. Ikiri yarasubije, ajya yitwa nde? Ikandekeri. Yitwa Elvin. Elvin igiseri. Ucika intege rero nawe, senga, Imana izakwibuka. Izanyibuka se? Umugabo wa mbere biranze, uwa kabiri biranze, simbizi. Noneho igisekeje ubonye niyo nsigira akana, byibuze nanjye nkaba nicaye nkareba gutya sha, nkaba nagashyira no ku nono. Avini. Igihe cy'Imana nikigera nawe izagutabara. Reba ariko namufashe gutya, reba hano, reba sabe. Wicika intege, Imana izagutabara pe. Nibyo. Wongera usubire ku rufatiro, wongere usenge nk'uko wasengaga mbere, wicika intege, ibyo ngibyo bibaho mu n'umukristo. Mama, uzi impamvu naguhamagaye? Ni ukuri nari naniwe kandi sinyobeye ko Imana itabara, ariko kwisengana byananiye. Keretse nimwemera mukongera kunshyira muri ya groupe y'abamama, nkazajya nza nkasenga. Zundi iracyabamo? Ubundi si wakwirukanye neza, si wowe wijyanye. None se nari kuzajya nza umugabo yakubise ijigo rimeze gutya, ijisho rimeze gutya, hanyuma nkaza nkasenga? Abadamu ndabazi, mwari kuzangira ikiganiro. Uzaze noneho warakize. Narakize ya mugani, niyo mpamvu nawe nkubwiye ko nshaka kuza. Uzaze, karibu, ntawaguciye, uzagaruke. Imana izagutabara. Izabikora shahu. Ntukambike umwana amasogisi amufashe cyane, ni bibi. Utazatuma ibisubizo byacu. Ese irindi zina ry'inyarwanda yitwa gute? Igisubizo? Shimwa Chris Elvin. Ako she ashimwe, ugenda baguha amabere ya nyoko kibondo. Igendere mama, iyendere, akire. Agenda uzanira ayo mazi. Cyakira wowe gacwa mpereza we, ndumva intege zacitse.